nyine gahunga himana yamuzamuye kuva kera kuva kwase ariko ubundi isura muzi wa gahongayire uramuzi se wiwe ise tumwihorere kuko we ntabwo muri muri social media tumwihorere ariko icyo nzi cyo ni umugiga abagandi barivuga ngo uburyo umugiga wahuri umukire so rero gahongayire ntabwo twite ngo haba uri umushumba niba yasetse mutesi ugiye gushaka gatatu we ko yise mutesi ngo ni ikigoryi ari we watumiye ikigoryi ngo kize kubwiriza itorero rye kuko yanavuze ngo ngo yigeze kumutumira ku rusengero rwe ngo yumva ni umudamu ufite ijambo ryiza bivuze ngo ikigoryi cyigishije ibigoryi genda savura tsinze icyo ngukundiye urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire so hari abantu yoweri bava mu bihugu byabo bya Afrika bagera mu bihugu by'Uburayi cyangwa Canada Australia na America uyu munsi wa none babuze ubwene gihugu abo nabo mbafitiye ubuhanuzi bukomeye nuko 2023 ni umwaka interview yabatsinze 2022 bagiye kwakira interview nshyashya 2023 bagiye kwakira ubwene gihugu mu izina rya Yesu bagatura America bagatura Canada bagatura Australia mu Bwongereza mu bihugu bya Schengen hirya no hino ku isi uwo muntu washatse ibyo byangombwa washatse ubwene gihugu akabura 2023 ni umwaka bagiye kwakira ibyangombwa hari abantu 53 bagiye kwakira ibyo byangombwa abo ngabo baze guhamagara kuri nimero babona kuri screen ziyobokamana ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane Pastor Claude ati rero nimugere umwaka mushya muhire w'ihumbi 2023 Imana izabakoreremo ibyo byose abifurije ndetse n'ubwo buhanuzi reka abanza dusengera Imana kugira ngo yiragize ikigano tugiye gukorana kitari buze kuba kirekire cyane uwera wa Isiraheli Imana ikomeye Imana irinda Abanyarwanda n'u Rwanda muri rusange ducishijwe bugufi n'ijambo ryawe abari kuyoboka Imana TV reka mwami Imana bayoboka ijambo ryawe bahumurizwe nawe abadafite ihumure ni wowe wo kubahumuriza abihebye ni wowe wo kubahereza kubahembura abarwayi ni wowe wo kubakiza turagushimira ku byumvise kandi ubikoze abantu bose bafite intimba bose hirya no hino ku isi reka bahumurizwe nawe turi muri iki kiganiro tusenze mu izina rya Yesu umwami wacu amen amen pastor mumeze neza rero umwaka muri kuwusoza neza munatangira undi neza umwaka tumeze neza ndakubona rwose urakeye urakoze cyane umwaka wabaye imvange wakubereye gute 2022 2022 wabaye umwaka w'imvange imvange bashatse kuvuga iki imvange buse yagatogo ntukaze se eh iyo bavuze ngo iyo ugiye muri restaurant bakakubwira ngo dufite agatogo dufite boiro dufite ibindi imvange nubuga ni umwaka wajemo ibibi n'ibyiza wajemo ibibi n'ibyiza eh niko twabivuga kandi no mwaka ujya gutangira wari waravuze yuko 2022 uzashira warakoze ubukwe none urangiye ukiringarago bimeze bite Yoweri abanyarwanda baravuga ngo inamira kuka sakabande umuntu ashobora gupanga pla agakora pla agakora igenamigambi cyangwa se igenamigambi muri rya genamigambi yakoze hari ibishika hari ibisohora hari n'ibidasohora byose uzajya wumva mu nekisha y'amategeko yacu y'u Rwanda tujya twumva bahamagaranya kwa ministri w'intebe gutegura igenamigambi ry'umwaka byagenze bite muri uyu mwaka byagenze bite ingengo y'imari y'iyi byagenze bite cyangwa se auditeur general tujya twumva mu nekisha y'amategeko yitabye inteko yagiye mu nekisha y'amategeko kugaragaza ingengo y'imari ikigo iki n'iki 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 mu ngengo y'imari y'umwaka byagenze gutya ibintu byinshi so rero nange mu ngengo yanjye nari nateguye muri bije yanjye nari nateguye mu 2022 yari bije yuko ngomba kuba nakoze ubukwe ariko ntibyaje kumira ntibyagenze neza rero navuga ngo ntabwo navuga ngo ni shitani wabiteye ahubwo ni Imana yabishatse ni Imana yabishatse ariko tubwira abakunzi b'iyobokamana TV ngo 2023 ni umwaka w'ihumure ku buzima bwa buri muntu wese nange ubwanjye nzahumurizwa muri uwo mwaka amen urakoze ngira ngo ni ibintu byumvikana hari ibintu byinshi rero babigenda bitrendinga muri gospel reka inkuru nabonye irimo ira trendinga cyane yaciye ibintu ni inkuru umupasteri witwa Gabriel Gamariere I think
yakoze ku ni ikiganiro yakoze kuri Pastor Mutesi avuga ku byo gushaka kwiwe bwa gatatu ibintu byinshi nyine mu buryo butandukanye uko bagendaga baganira n'umunyamakuru aho ndetse yageze aravuga ngo nta muryango ubura abanyamakuru babyuzuzaho ko nta muryango buri kigoryi ngo bishatse kuvuga yuko yise Pastor Mutesi yuko nyine ari ikigoryi cy'umuryango yego ariko reka nkubaze pastor ubundi umukozi w'Imana wenda Pastor Mutesi kubagiye yashaka rimwe kabiri nubwo bwa gatatu se wenda ubundi mu byukuri birakwiye ese niba bidakwiye byatuma tukwa bene ako kageni umuntu ashobora kubyibaza wenda niki wabivugaho wowe nk'umukozi w'Imana rakoze Joeli ubundi abakunzi ba social media cyangwa se abadukurikirana kuko nta kipe itagira abafana Mutesi afite abafana Gabriel Pastor Gabriel afite abafana na Claude afite abafana yego badukurikirana twese kandi yo turi hano tuba tumeze nk'abantu bari mu isoko ngira ngo urabyumva usanze ku kinamba ndavuga nti reka dusoke mu modoka mu kinamba tuhagarari hano twegera imbere gatoya yego rero mu isoko habamo ingeri zitandukanye yes habamo abaguzi habamo abashoye ibigurishwa habamo abasazi habamo ababazi b'amatungo atandukanye habamo abajura habamo n'ibikona byaje gutoragura abagufa aba bazi babagiye yego no muri social media nuko bimeze ntushobora kuba uri umuntu ufite ubwonko buzima ubwenge butekereza mu mutwe witwa kuri umushumba kuko numva avuga ko ari umushumba numva avuga ko ari umushumba Gaby numva avuga ko ari umushumba yego ariko iza shumbye inyigisha bigisha na amategeko y'abantu sa amategeko y'Imana uko Yesu yaravuze muri Matayo 15 mu 6:8 aravuga ngo ubwoko bushimisha iminwa ariko imitima yabo ibakure basengera ubusa kuko inyigisho bigisha na amategeko y'abantu ntabwo waba uri umushumba niba wasetse Mutesi ugiye gushaka gatatu we ko yise Mutesi ngo ni ikigoryi ariwe watumiye ikigoryi ngo kize kubwiriza itorero rye kuko yanavuze ngo ngo yigeze kumutumira ku rusengero rwe ngo yumva n'umudamu ufite ijambo ryiza bivuze ngo ikigoryi kigishije ibigoryi urabyumva neza jo kuko niba yaratumiye ikigoryi mu rusengero rwe nawe yari ikigoryi ikigoryi kigishije ibigoryi kuko na nyirusengero yari ikigoryi champagne ako kantu karakazi yaramutumiye kandi yatumiye ikigoryi none se wowe pastor atumira pastor mugenzi we kugira ngo aze kubwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana mu rusengero intama ze zibohoke za intama zibohoke zakira ubutumwa bwiza bw'ubwami niba harimo n'abashyitsi badakijijwe bakire Yesu nk'umwami n'umukiza urumva ikigoryi kazi nka Mutesi cyaratitaratumiwe n'ikindi kigoryi kugira ngo bigishe ibigoryi ye niko byaba bivuze oya tukiza oya badukurikira batubwiza ukuri Gaby yise Mutesi ko ari ikigoryi ko ari uwo mu muryango w'ikigoryi ko nta muryango uri ikigoryi ko ari ikigoryi cy'umuryango ari ikigoryi cy'umuryango yes none hahindukiye atumiye ikigoryi cy'umuryango uwamutumiye urumva atari ikigoryi ni inyigisho yatanze atari inyigisho yigishije ibigoryi kuko umunyeshuri umubyeyi ari kuri umwana ngo ajye muri interine mu ishuri kugira ngo agire ubumenyi akura mu ishuri bwa bumenyi we yahawe na profeseri nibwo buzamugirira akamaro ejo hazaza uyu mukirisitu wigishijwe wabwirijwe n'ikigoryi urumva atarafashe ubutumwa bw'ikigoryi bwa butumwa bw'ubugoryi nibwo nawe azafata wa mukirisito nawe yafashe ubutumwa bw'ubugoryi nawe abikigoryi n'uwamutumiriye umukirisito nawe ni ikigoryi wabyumvise neza yego ehe niko byumva niko byumva mwarimu mwarimu yicarana na mwarimu pasteri ahugurana na pasteri mugenzi we umunyeshuri agana n'umunyeshuri mugenzi w'iby'amasomo barimo bariga ni gute ikigoryi bagitumira kubwiriza abantu bazima ni gute umuntu muzima atumira ikigoryi kuza kwigisha ubugoryi
mu rusengero. Ariko se ubundi pastor hari ikintu wenda nibaza. Urabona pastor Mutesi aba pasteli cyangwa abakozi b'Imana mu buryo butandukanye benshi bagenda bamugarukaho bamwe bagaruka kuri kese yo gushaka ugasanga byose ubibona utubundi hari abatekereza ese no kumushakiraho hiti ese gushaka kwa gatatu kwa Mutesi ubundi byari bibatwaye iki ku buryo ubona byashishikaje abantu cyane wowe nkawe ubibona ute nk'umuntu usanzwe usesengura ibintu bya gospel abanyamakuru Evode na Vitali barambabaje bati hari umukozi w'Imana aravuga ngo Imana ni nyinshi ngo hari Imana kiranga ngo hari Imana zinizi ngo Imana nyinshi ngo yambwiye ngo umukozi w'Imana mbese nashatse kumva ko ashaka guca amazi Mutesi ko Mutesi atari umukozi w'Imana ngo nuje uvuga ngo umukozi ngo ujumbira umukozi w'Imana isumba byose ukibaza we wareba yavuga ngo ni umushumba w'intama ashumbye abakristo bangahe ubwo nurugero akunda kubyitwaza n'umugore wa Fani ngo ni umushumba na Fani namwumvise avuga ku nzozi zacu TV ngo bamubaje ngo umushumba ngo umupasteri witwa Mutesi ngo umukozi w'Imana witwa Mutesi ngo se ngo ni pasteri wiri hetorero n'umugabo wa Gaby yaravuze ngo ni pasteri wiri hetoro ngashumbye iri hetore wese ushumbye ashumbye intama zingahe mugambazi hari ndabizi se uzaje uzaze uzaje urebe intama shumbye ufate kamera ufite iyobokamana iyobokamana rigende rikamere abakristo bo kwa Gaby ukamere urusengero arata afite urabyumva neza Claude sinakujyanye ku butaka bwanjye mu Bugesera nakweretse hegitari y'ubutaka bw'itorero ryanjye ariko se nshobora kwirata ngo ibiki n'ibiki n'ibiki umuntu wese Gaby jyewe ndamuzi nawe yari adafite itorero ashumbye Jewe ndamuziga binda musobanukiye Gabriel. Ntabwo nje kumucira hiteka. Ariko icyo ndavuga ni kimwe. Kuba yise Mutesi ngo ni ikigoryi. Kandi yahindukira akavuga ngo yamutumiye ku rusengero rwe. Niba yari ikigoryi, kuki yabonye ikigoryi akagitumira kuza kubwiriza aho niyazanye isega mu ntama. Yo ubwumva wafata isega ukarishyira mu ntama. Ntibikunda. Rero Gabriel wisubireho watukanye uko watukanye kwe turasanga nawe ushobora kubura ikigoryi nka Mutesi kuko ikigoryi gitumira ikindi ibyo bintu birakomeye cyane none se ubundi pastor wowe bundi gushaka kwa gatatu kwa Mutesi ubifata ute Aburahamu yarafite isezerano ryo kazabyara umwana ararigumana yitwa sekuruza w'amahanga kandi atarabona uwo mwana kugeza ubwo yageze mu myaka 90 Sara ari muri 90 na nibwo Sara yabwiye umugabo w'Aburahamu ariko se washakishije uburyo wabona umukobwa akaza byibuza akaba yabyara n'akana kacikura ibintu nk'ibyo nibwo Aburahamu yafashe inzira ajya muri Egiputa abenguka Hagayi Aburahamu amutera inda abyara Ishimayeli noneho Imana iravuga ati rero isezerano nabwiye Aburahamu ndabona batangiye kuri viola reka soze isezerano nibwo abamarayika bagiye kwa Aburahamu Bibiliya iravuga ngo Aburahamu abwira umugore we Sara bateka umutsima bacuma umutsima bateka inyamayika bamaze kurya no guhaga Bibiliya iravuga ngo nuko Sara marayika abwira Aburahamu aramubwira ngo umwaka utaha igihe nk'iki Sara zaba akikiye umwana w'umuhungu Bibiliya iravuga ngo Sara araseka baramaze ngo Sara usetse iki ngo ya ntabwo usetse ariko yumvaga bidacoboka nibwo Sara yaje gusama inda abyara Isaka Sara amaze kubyara Isaka Bibiliya iravuga ngo nuko Sara abwira umugabo w'Aburahamu ngo sendi ishoreke n'umwana wayo kuko umwana w'umugeni azaraganwa n'umwana w'inshoreke urabyumva neza ayo magambo aragaruka mu bagalatiya 4 umurongo wa 30 sendi ishoreke n'umwana wayo n'umuhungu wayo umwana w'inshoreke nazaraganwa n'umwana w'umugeni Aburahamu yarashatse umugore wa kabiri iyo tugiye tubona Salomo yarafite igihumbi n'umwe twese kandi Sara amubwiye ngo Salomo umwana wanjye umenye Imana yasu iyo yakoraga uzaba ari ukorera iyo twihuse bose iyo babwiriza mu nsengero zabo cyangwa aho bagiye baravuga ngo Esteri Imana uzanyibuke nkuko yibutse Esteri iyo bavuga ngo Imana ibibuke nkuko yibutse Esteri Esteri yarashatse umugabo yageragiye ari umugore wa kabiri Asuwerusi yarashatse umugore wa kabiri eske nkibaza Gaby nafate itangiriro rivuga Aburahamu aricagagurizo nka Prasivanimo nafate igitabo cya Esteri cyose agicagagura gikuremo nafate igitabo kivuga Sara uko yarongoye igihumbi n'umwe acagagura urwo rupapuro ruvanemo hanyuma hindukire na Yesu ubwe yarabyemeje Pawulo yarabyemeje aravuga ngo ariko nubana n'umugore utizera agakunda kugumana nawe ntumusende nubana n'umugabo agakunda kugumana nawe atizera ntumusende aha ndavuga ngo ushobora gusanga Mutesi yashaka umugabo wa gatatu ariko ugasanga Gaby witwaza ngo Mutesi ni ikigoryi ugasanga Gaby niwe munyabyaha wa nyuma kuruta abandi banyabyaha babaho
wabyumvise neza jowe ndi kubyumva rero bibiri avuga ngo urinde wo ucira urubanza mwene so na utazarucirwa ejo hazaza rero ntabwo yarakwiye kwita Mutesi ikigoryi ngo nta muryango buri kigoryi kubera mutubiye mu rusengero ubwabyo byemeza ko ikigoryi cyatumiye ikindi ubuse pasta Mutesi aba yabonye nk'ikiganiro nk'iki wenda kimutuka cyangwa kimwibasira gutyo ubu niki wamubwira muhuye n'icyo namubwira wamubwira iki icyo nabwira Mutesi ni giye cyo kuzamurwa noneho nongeye kubwira kandi kandi nigeze kuba ndi mu rusengero sonatide cyicukiro sonatide mu rusengero rwitwa imbaraga z'amasengesho ubu pastor bishop Diedon nturanye nabo Gabriel yarahari nari nagiye kwigishayo na Gabriel yagiye kwigishayo Gabriel ahanurira Mutesi aramubwira ngo wa mudamu we wa pastor we ngo Imana irakuzamuye Imana izakugeza kure nugera mu bwami bwawe ukire ntuzanyibagirwe ubuse ko yamwise yaramubwiye ngo Imana iramuzamuye nagera mu bwami bwe ntazamwibagirwe ikigoryi kibuka umuntu muzima gute reka Gaby yaba rifite uturu twishereka buriya baba baravuze ariko bakibagirwa stiru ibyo umuntu agira icya kabiri Gabriel ari mu bantu bagiye gufata irembo rya Mutesi ku mugabo wa kabiri ahagurukana na nturanye nabo Diedon na Pastor Diedon na basonatibura muzi ba uzasange Diedon azaguha idonido nkiyo bukamana Gabriel yari yasengiye kwa Diedon na Sonatibe hari ku cyumweru bajya gufata irembo imasaka iwabo Mutesi ni imasaka Gabriel yatahaga imugambazi haruguru ya rugende urabona rugende urimo urajya rwamagana Gabriel ni yaturiyo ngiyo umuntu bageze 19 bambuka masaka Gabriel yambuka nabazi ko bagiye gufata irembo rya Mutesi ku mugabo wa kabiri kuki yagiye gufata irembo rya kabiri kandi azi ko gushaka umugabo wa kabiri bitemewe azi ko gushaka umugore wa kabiri bitemewe ibyo yabikoreraga iki bizatuma ugenda ubushake aguha ikiganiro wabyumvise rero guca iteka ku muntu Imana itacireho iteka ntibyemewe tugiye mu butumwa bwiza bwa Yohana 8 tuhasanga umugore Maria abafarisayo baramufashe yasambanye baravuga ngo baramushora bamushyira Yesu bati mwigisha mu mategeko ya Mose havuga ngo ufashwa asambana aterwa amabuye none uyu mugore tumufasha asambana urabivuga hiki Yesu wari unama yandika hasi aravuga ngo utarakora icyaha n'umwe niyo unama mutera amabuye bose usomye agasanga nawe yasambanye batamubona yaresikorotse ni umunyamoko mu mitima ni umuvanguzi ni umwesikoro ni umwirarizi ni umwiyemezi bose ibyaha birabafata bimaze kubafata bose bareyuka baragenda Yesu abaza umugore ngo mugore abakuregaga bari hehe umugore amusubiza ngo mwigisha ntabwo nkibona Yesu aramubwira ngo genda amahoro ubwo abakuregaga ntateka baguciriyeho nanjye ntateka nguciriyeho Gabriel ninde n'umugore we Fani baciraho iteka Mutesi kandi Yesu ntateka acire ku mugore wa sambanye icyo kintu cyumvise neza ndikucyumva cyane niba umugore Yesu ataramuciriye hiteka akamubwira ngo baguciraga urubanza barihe umugore akavuga ngo bagiye Yesu akamubwira ngo genda ntukongere gukora icyaha ukundi niba ntateka baguciriyeho nanjye ntateka nguciriyeho genda amahoro ntugakora icyaha ukundi kandi uyu Maria niwe wibutse neza Yesu ajya kwa Simoni ageze kwa Simoni Simoni ntiyahaye Yesu amazi yo kunywa Maria amenya ko Yesu ari kwa Simoni anyura mu isoko agura amavuta mu icupa ry'indati yari henze aragenda ageze kwa Simoni asanga Yesu yicaye afata amavuta ye ayasiga mu mutwe no ku birenge bya Yesu arahanagura amaze guhanagura ibirenge bya Yesu Simoni agira umujinya arababara aravuga ati dorere narizi ko yari umwigisha ari umuhanuzi uje hano kuki atabonye uyu mugore ko ari indaya ari umusambanyi Yesu yitegeza Simoni mu mutima we aramwe ngo Simoni Simoni nageze iwawe nta n'agacupa k'amazi yo kunywa wigeze umpa ariko uyu mugore witwa ko ari umusambanyi we yanyuze mu isoko agura amavuta ahenze ayasize ku birenge byanjye ahanaguza umusatsi we kubw'iyo mpamvu Maria wari ufite abadayimoni barindwi bakugendamo genda amahoro bakuvuyemo wabyumvise neza Mutesi rero azagera kure Mutesi azababanaho azabubakana ama etage azagura indege azakora ibikomeye ni umugore w'Imana ni umugore Imana ihaye igihugu Imana imuhaye isi kandi reka nkubwire uribuka Mutesi akora ikiganiro kuyoboka Imana iwawe avuga ko yagiye mu gihugu kimwe baramusaka bamwambika ubusa baramubwira ngo bamwe mu bapasiteri bo mu Rwanda kuri YouTube nibo batubwira yuko uri Imana kunekera perezida wanyu Kagame urabyibuka neza na Gabriel ashobora kuba ari muri abo ngabo wabwiye ko ari Imana yo muri Amerika hari umugore witwa Korimani w'ikigarasha urwanya Mutesi anyura muri bambwe baburi muri YouTube zo mu Rwanda bitwa kare abakozi b'Imana bo kurwanya Mutesi kubera ko Mutesi atemera Korimani nk'ikigarasha rero reka mbwire abarwanya Mutesi bose bashobora kuba bakorana n'ibyo bigarasha
Ehe. Ngira ngo ni ibintu byumvikana. Umuntu itegeko ry'u Rwanda ritarwanya. Ukarwanya umuntu. Ijambo ry'Imana ritarwanya. Ese undi mbibarize Gabriel n'umugore we. Ko Yesu yavuze ngo akaboko k'iburyo ni gatanga akibumoso ntikakabimenye. Ko bagenda bakajya mu bantu bangaye icyo cy'umuceri, inusu y'ibishyimbo, inusu bakajyana kameramani. Bitwaza kamera z'impemburo TV. Bagafata kamera bakagenda bagafata ngo berekane ko barimo barafasha. Yesu yaravuze ngo akaboko k'iburyo ni gatanga akibumoso ntikakabimenye. Niba ari ijambo basoma, niryo jambo ni ijambo Yesu yavuze. Yaravuze ngo nutanga akaboko k'iburyo ibumoso ntihamenye k'iburyo hatanga. Kuki bo barenga kuri iryo jambo Yesu yararivuze? Bagiye bagenda muri ibyo biturage nta kamera zibareba, ntacyo kibareba, baba bigaragaza kubera iki? N'ugusabiriza, n'ubukene bafite. Kuvuga Mutesi ni ukubona hit, kuvuga Mutesi ni ukwigarura, ariko ntabwo bazabona abayoboke bo kwa Mutesi. Ngirango iyo bavuze Mutesi, Mutesi aranezerwa. Bavuga Mutesi akabona warudura imiti. Bavuga Mutesi umugabo akamukunda. Bavuga Mutesi umugabo akamubwira ngo komera, turi kumwe, tuzabana nawe, humura kukuvuga nabi, niko kugukunda kwanjye mugore mwiza. Aha. Ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane. Reka iyi sura najemo ngewe Gabriel yambabaje n'umugore we. Birumvikana. Ntabwo ibi ntari byo. Ntibikwiriye. Ntushobora gutumira ikigoryi ngo cyiza kibwirize mu rusengero rwawe. Ntushobora gutumira umupagani ngo azabwirize urusengero rwawe nawe utari umupagani. Niko bimeze. Reka noneho tuve kwa Pastor Mutesi. Tumwifurize umwaka mushya muhire. Umwaka mushya muhire. Abeho ateri. Njyewe nahantu ariko se uri kubona ko nahanuye ko Mutesi Imana izamuha umugabo mwiza. Urabyibuka? Ndabyibuka. None se bararwanya Imana kubera iki? Ahubwo Imana izabarwanya nibayirwanya. Yes. Reka noneho tuve kwa Pastor Mutesi tunyarukire gatoya kwa Aline Gahongayire. Niyo trendi iri kuvugwa cyane kuri social media. Wabibonye ko Aline yasomeye umugore wa Gabriel? Wabonye ibyo Aline yanditse ku mugore wa Gabriel? Yego nabibonye. Ariko hari abantu batabibonye, wenda uri buze kubibibutsa. Ariko reka tuvuga kuri Aline Gahongayire. Mu minsi yashize hagiye hanze ifoto igaragaza Aline Gahongayire atwite. Yego. Abantu bayisamiye hejuru bavuga ibintu byinshi bitandukanye. Bamwe barabihamya birumvikana, abandi bakavuga bati Aline ntabwo atwite ni ya kera, abandi bati ni ugutwika, abandi mbese baramwibasira, baramwiha, baramutuka, bagira gute? Byo wabibonye gute? Niki wabivugaho? Iyi saga ya Aline Gahongayire hoya nta kibazo n'abantu babireba. Aline Gahongayire ni umudamu wisobanukiwe. No mudamu ukunda igihugu cy'u Rwanda. No mudamu ukunda abanyarwanda aho bari ku isi yose. No mudamu ukunda abantu bose ku isi yose. No mudamu Imana yahamagaye, kandi n'umugore wanuze wa Gabriel nawe yamuvuze. Erega byose biracyari kwa Gabriel. Urabyumva neza? Aline Gahongayire ni umwana wavukiye mu mugisha w'amafaranga y'ubukire. Urabyumva? Aline Gahongayire nta nubwo Gabriel n'umugore we, nta nubwo Fani n'umugabo we Gabriel bapfundura udushumi na gato cyangwa ngo bafate kupongere bace urwara ngo kwa Aline Gahongayire. Uriya ni umwana wavukiye mu mafaranga, n'umwana wavukiye mu butunzi, n'umwana wavukiye mu iterambere, n'umwana wavutse ajya kwishura atwarwa n'imodoka, n'umwana warezwe na za bibero n'ibiki byose na za mu gihe abandi bazibonye bageze i Kigali. Aline Gahongayire ibyo ni ibintu yavukiyemo, abituramo, abibamo byose. Urabyumva neza? Ndi kukumva. Rero Aline Gahongayire ntabwo nyina yigeze amuheka mu ngobyi y'intama. Urazi ko abantu benshi bavukiye mu byo bahekwaga mu ngobyi mu mpuzi ihene, mu mpuzi intama, ibiki byose. Ibyo Aline Gahongayire ntibyamuhetse. Noneho bariya bose n'abandi bavuga kuri Aline Gahongayire, ariya ni amavuta. Ubundi iyo uvuze umuntu uba urimo urazamura ubuzima bwiwe. Kuko Imana imbabare, ubundi kuba navuze kuri Gabriel n'umugore we. Iyo uvuze umuntu uba urimo urazamura ubuzima bwiwe. Aline Gahongayire Imana yamuzamuye kuva kera, kuva kwa se. Ariko ubundi ese uramuzi wa Gahongayire? Uramuzi se wiwe? Ese tumwihorere, kuko we ntabwo muri social media, tumwihorere. Ariko icyo nzi cyo ni umugiga. Abagandi baravuga ngo uburyo umugiga waho uri umukire. So rero Gahongayire ntabwo atwite mu isi y'umwuka wera. Yewe iyo nitegereza misi ufite kandi foto ibigaragaza. Oya ntabwo atwite. Ahubwo buriya ni ubuhamya Imana irimo iramuha kugira ngo Aline Gahongayire done n'umuhanzi. Buriya Imana irimo iramuha ubuhamya bwo kugira ngo azahange indirimbo, uburyo abantu babayeho, uburyo abantu bavuga abandi, uburyo abantu bakuriza inkuru batazi batahagazeho, abamuvuga bose
abamuvuga bose nabwo nibakomeze bamuririmbe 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 hari hari abantu babiri hejuru umuhanda hari hatuye tegereza munsi y'umuhanda hatuye witwa heba mu yandi magambo tegereza naturanye na heba rero nibategereze bazaheba wabyumvise neza icyakoze ari negahunga iri munsi yashatse gushaka azashaka azashaka mu gihe kigeze nashaka igihe kigeze azasama inda azabyara hungu na kobwa azatera imbere ariko igihe si iki ntabwo ari natwite ahubwo ni babandi baba iminwa iba yarabariye bakabura ibyo bavuga barangiza bakajya guhebeba nkene zihebeba mu kabandi urabihamya gute kadatwite basta mwaravuganye cyangwa iriya foto imugaragaza nk'umuntu utwite ntabwo atwite yo ni cy'abantu baheraho bavuga bati aratwite ntabwo atwite nanjye ntabwo ndi kubimuhamya ahubwo ndakubaza wowe nka pasteur ubuse ari ne gahonga yashobora kureba kino kiganiro yego niki wamubwira mbo icyo namubwira namubwira ngo nakomere atere imbere azagera kure no umukozi w'Imana Imana iri kumwe nawe abamuvuga nabihorere kuko witeka igihe kizababwira iyi minsi guteruye uri yoroshya iyo wiremereje gutamunyanje rero abo bose barimo baragira bose ni gihe ni minsi imwe irabaterura nibakomeza kwiremereza bazagwa mu nyanje bazakorwa n'isoni ntacyo bazabona gahonga yirekomera tera imbere uri umugore ushoboye wari isobanukiwe Imana ikubake izongera ikubake Yeremiya 31:4 haravuga ngo nzo ngera kukubaka kandi ni inkuba kuzaba bubakitse arine rera zubakika akomeje kubakika azatera imbere akomeje gutera imbere azagera kure naho bariya bose bavuga urabyumva neza kuko buriya ntushobora kurwana ntushobora kuba warahuye n'intare mu ishyamba ngo ugitinye urabyumva ntushobora kuba warahuye n'intare mu ishyamba ngo iguhushe ntikurya noneho urushishi nirugutondagira ngo ugire ubwoba bw'urushishi ngo ukubite ikirenge hasi ubwo nibya bindi by'indirimbo ya Tewo yatwambukije inyanja itukura bizagutwambutse nyabarongo y'ibiziba rero ari negaho ngayire niba yarahuye n'intare akayitambuka ntakangwe n'urushishi rwa mutone n'ishishi zitondagira ibyo ntacyo bivuze pastor reka tugushimire cyane kuba uduhaye umwanya ukatuganiriza urakoze cyane guhereza umugisha cyane amen amen 5:15-17 yowera nazikira ku kinyamakuru murazibona mana ndagushimiye mu izina rya Yesu rinda buri muntu wese muri iki kiganiro kandi buri muntu wese abohoke yakire guhembuka mu izina rya Yesu amena genda samuratsi nze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire